reka tuze abakunzi bacu bahereye hose yaba mu Rwanda ndetse ni hanze yarwo. Njye nitwa Pasi and of course ni ku Isanga TV. Uyu munsi tukaba twageze mu karere ka Musanze, twatembeye dura n'abantu benshi mwarabibonye, twagiye dura n'abahanzi batandukanye, ariko none uyu munsi ibyo mbonye nanjye birandenze. Twahuye n'umu ati ukorera ahantu hitwa Kirunga ati ni ahantu hadasanzwe kabisa. Ku shusho yaho iyo uhareba ukuntu hagaragara ntago habaho pe. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umwe muri abo bantu kabisa, umuhati ukomeye muri aka karere arazwi, yitwa Irenge. Imeze neza nawe? Saza hano hantu hasa neza. Eba natwe tuyerekana uburyo bwati ushobora kudekora igipangu kibirikanye n'amarangi mapenshi, dukora amataburo zo mu mbaho, tugacukura ibiti, ikora umuntu mu giti. Buriya ubungubu wakora umuntu mu giti akagira ishusho neza neza ikibumbe se? Nabyo turabikora nabyo. So murumva ko rero niwe tugiye kuza kubana kuri TV yacu. Hano tugiye kuza kureba ibintu bitandukanye bya ati, harimo ibintu by'ibiti tutamenye ngo ni bike, ariko araza kudusobanura. So turaza kugenda dutembera tureba ibintu biri hano, biratangaje cyane. So Irenge, ndagira ngo dutangire tubwira ibi bintu warabyize. Ibi bintu narabyize hafi y'imyaka icumi. Wabyigiye i Bukavu n'i Kigali? Biragaragara ko ufite experience. Kabisa, urabe imyaka icumi naravuze kabisa mpaka nanjye mbimenye, cyane cyane ati ya gakondo ya Kinyafurika. Gushushanya se ni ibintu byari wiyumvagamo kera? Ni ibintu byibuze wagiye kubyiga ufite wakayenosi yuko? Bivuga ngo papa wanjye we yakoraga ati agashushanya ibintu bya portrait, akora isura y'umuntu cyangwa se agafata ibitoki akabikata akabishyira ku gipapuro, agakora ati ku gipapuro n'ibishishwa by'ibitoki bya binuze by'inyuma by'igiti cy'igitoki. Ewa, ibi ni ibintu ukibyumva utarabibona wakumva ari unbelievable, ariko none turaza kugenda dutembera mu kanya gato, turacyari kuganira, tugiye kugenda dutembera turebe ukuntu bimeze. Ni ukuvuga ngo iyo ni Imana wakurikije papa? Yego, we papa wanjye nageze muri sixieme primaire, noneho mpitamubwira yuko njyewe nashimiye ahantu yanjyanye bari gukora ati z'ibiti. Navaga ku ishuri ngajya hariya inyuma y'amashuri kwiga ati ibiti imbaho. Ubwo papa wanjye we yari ati w'amarangi, njyewe najye mu ati y'ibiti. Amarangi yo waje kuyamenya ute? Amarangi nari nasanzwe ndayazi ndi mu peti mu nzu mu rugo. Papa mbwira zana burasha, zana cya gikombe cy'irangi, vanga gutya ndi kubibona. Ibintu byinshi yakoraga butaburo z'umucanga, hari amapeti bakoresha umucanga. Yatari kweri Irenge, ibi bintu se ibintu wagiyemo uri ubona bigira prof, bigira inyungu cyane ku buryo byagutunga? Ni kuvuga ngo akazi kaba kameze neza iyo dufite abakiriya, iyo bahari akazi kaba kameze neza, ariko bitewe n'uko turi muri korona baturiste nibo bagura akazi, nabo cyangwa hari abantu tubishoboye barabikunda bakabigura bakabitaka mu nzu, hari aho babikoresha amakari ni akazi keza pe, iyo kiriyantere yihari. Yes, murabona ko rero ibintu kabisa, urumva ko Irenge ni umuntu ubisobanukiwe, arabigusobanura neza ukabyumva. Ewa, nese ahantu turi ni ishuri cyangwa se? Hano ni ishuri rya Kibe, ariko njyewe ni umuartiste hano, yanzanye hano yamvanye i Kigali ku Gisozi.
niyo murugo niyo naba niyo mba ikigari yanzana hano nuburyo bwo kwerekana ati difference ya ati nasa hano haraba benti bakora mu benti abartist je kurati imba nibiki uraba ko twavanze nduze byiri twerekanye ati difference ya ati biragaragara ese ko dutangire no murumva ko byo tumaze kuganira birasa nkaraga birahagije reka tugerageze kugenda dutembera tureba ikuntu amateri hano atangaje ariko noneho nyuma y'ibyo ubu ngubu umuntu agukeneye ngo akeneye igishushanyo cye nka pinti runaka yo kumo pinti ngira nk'umugeri lumuye waboneka naboneka ndi tayari kabisa mbanji tayari buri saa yose kuri ibicuru bintu byerekeranye n'akazi bien sishobora kwangiza akazi kanjye iyo tuvuganye n'umuntu kumukorera akazi kenda gakora ngarangiza niba ari gukosora akosore ngabikosora nanjye neza ese irenge utubazo tw'amatsiko mu kiganiro cyacu tujya tugira utubazo ngiye twa tactike tuba tumeze nk'adusekeza wavuye muri Congo rya njyewe ni kwanga gutangira muri 90 ubwo na mu Congo nijya mu ishuri Gikondo gukoresha ibibazo ubwo muri 90 noneho 90 rimwe kabiri gatatu kane intambara iraza tujya muri Congo ambasadi tujya no muri Congo noneho njyewe naje kugaruka muri 97 ubwo nagarutse mu Rwanda kuva icyo gihe mba ndi mu Rwanda ushobora kujya muri Congo iminsi ebyiri iminsi itatu ugafataho ibintu by'ibikoresho ugahita ngaruka ariko aho ngorera cyane ni i Kigali ni kabisa ariyo ubanzi cyane i Kigali bien kabisa umuntu wese ubajije ati yita irenge barakubwira ahubwo twaramubuze ndi hano musanze muno misi ariko i Kigali niyo mbandito yatari biragaragara ko umaze imyaka myinshi muri iki gihugu ibaze muri 90 mba ndi mu Rwanda kenshi mba ndi mu Rwanda ngorera i Kigali Musanze Gisenyi Butare Cyangugu yesi za Bugarama hirya hose turahakorera irenge kabisa isi irenge reka harakabuze igihe kubaza ka tactike urazi kwihangana ntabwo urenza amasegonda icumi utaragasubiza sibyo Felix Sayit Ramuzi perezida wa kangahe wa Congo perezida wa gatanu irenge urabona twebwe ni televiziyo biragaragara ko irebwe n'abantu benshi nk'ubu ngubu umuntu ugukeneye ushaka ngo nyine nk'akantu runaka mu bintu bya ati byawe yakubona uti ni nimba ari nimero ya telefone cyangwa se YouTube cyangwa se Instagram WhatsApp ahantu mbega umuntu yakubona uri rete cyane cyane hano Musanze Musanze no ku Kirunga na Gombo hano ni ku biro yanjye ibintu byose ngorera ahangaha ni ukuvuga ngo nimero ya telefone hano nanjye mba ndi gucungana tu ariko abantu benshi bazi kabisa ko hano ni ngorera ahangaha mbere ya telefone twihuse 0783 43 56 63 yes none ni ukuvuga ngo iyi shusho y'ikirunga iri hano irahereza kwanza buri muntu wese kumenya ati iri mu buryo bwinshi kuvuga ngo hari ati yo gushushanya ng'umuntu akaba ati ya geografi
atiri geografiki urareba kirunga ni atiri geografiki urareba ngo kwashushanya amazi umusozi ibiti iyo ni ati bivuga ngo ni byiza ko buri muntu wese ayifite mu mutwe bigufasha no kumenya ahantu mbese ukabona n'umusozi ukahita uvuga nabonye uyu musozi Nyamasheke usanze bitewe n'uko ubona ikakwereza onction akudirenge nta competition wari wajyamo kabisa ikomeye ni ukuvuga ngo njyewe narakoranaga n'abantu b'i Kigali ku isoko bita Kaplaki hasa ugasanga byacu ubuhanga bwose twakora nyine twabijyanagara ku isoko Kaplaki twe turabatiste turakora tukabaranguriza niba ni icumi yawe niba ni makumyabiri yawe ukayafata ibindi leta yaza abandi bari tuba abantu bantu wenda bakeneye kureba ati kubaza ibyerekeranye na ati bari abantu bakaba Kaplaki nibo basobanuriraga sasa bako twe hariya nago twagaragara dore turabatiste nago tuba tuba mu masoko niyo mpamvu competition njyewe nago ndayikora vuga ngo ndi kumwe na nga kuko turi kumwe muri competition ubwo bwa mbere umwe imyaka ndi mu Rwanda niwo bwa mbere kuko twe twakoreraga Kaplaki ibyo byose twakora turabipresenta Kaplaki Kaplaki yonyine ikabisobanura wenda kizwe ati ku isi bagiye bagera hari Kaplaki je ndagira ngo kidusobanure ejo rero kabisa rurasa neza kuva ngo ahangaha hubatswe uburyo bwo kuvuga ngo hafashe abapeti bakorera ahangaha ibintu twakoze vuba vuba kugira ngo abana bazajya bahakorera batanyagirwa mu gihe cy'imvura y'izuba gutya abana bakoreraga amanebe hangaha bagatangira gukorera hangaha niyo mpamvu tuvuge ngaho muri ino minsi kiboneka kubera korona niyo mpamvu ubonye na nebe n'amanebe turabibika hano blesi y'abana abana bakeraga hano baragusivingamo inyama gutya hotel bicyo ushatse urananyuramo ndayikora neza ukayinyuramo imeze nga imbehe nk'ubujyo bw'imbehe niyo gakondo na kubye yacu ya Kinyafurika niyo ibikombe by'abazungu bitari kubaho imana yari amaze kudutegurira ikintu twakoresha vuba vuba iyi ndayizi cyane tuvuge muri Congo na hano mu Rwanda narabibonye bari kubikoresha nabonye bari kubikoresha mu rwago n'umuheha umuntu ari kunyura mu rwago n'umuheha hirya za Nyamasheke kukombo hirya cyangwa kukombo ni kukombo iyo umuntu ari kunyura mu rwago cyangwa se inyama irya kira kintu nabonye kira kintu kira kintu kira kara uramo ni umuntu umeze nk'umugabo usanga niba afite kamera niba afite iki sinzi ikintu afite iriya ni ati vuga ngo ikugaragarije we nk'uko waje umushyitsi wese cyangwa se umuntu wese uri gushushanya ahangaha iriya iraguha igitekerezo cyo gushushanya uburyo umuntu ashobora ari mu buryo bose nanone na ni ati ahantu abartiste bashushanya hagomba kuba ibintu ngibiriya kubera kukwereza ibitekerezo ikuzanira ibitekerezo nibwo wari ubuze ibitekerezo byo gushushanya wanareba hariya ukahita wiyereza wenyine ikintu cyitwa umusho imbaraga bihaye esprit abantu b'abanyeshuri bari kwiga yes inenge utu tuntu rero dutangaje gutya
aka kantu bundi aka naga twibanya Afrika mu buryo idahata bayisahani kariya twagakoresha ngisahani ndatukora kakabangisano kakarira ngakora n'ikiyiko cy'igiti kariya ndagakigura kakabangasahani k'igiti cyangwa akanwa kwifashamo isabune cyangwa se Colgate telefone ibikeri n'akanwa tereka mu nzu gukoresha mu buryo bwinshi ka kinyafurika kakozwe mu giti yacu mbese ibyacu twibanya Afurika kwa ibyo twakuba ugomba gukoresha imbaraga zacu tutabonye nabyo abazungu twari gukoresha ibyo Imana wabo yari yaduteguriye kwanza kandi uje kureba ibi bintu by'igiti byacu ibi bintu byatumaga abasaza bacu bakabaho imyaka myinshi bye na igwahira iki kigo cy'icyuma akarishya igikigo cy'igiti ikimamiyo kirawo bakoresha mu nzu mu rugo kwa rugoga ni mubo buryo turiye turaje ushokora ikimamiyo ugakora kanga kandi ku isahani kandi ibiryo ugashyira hariya uvuga ko ni ibiki turacyakoresha yesu aya mamasike ni mamasike za kera abasaza kera bakoraga abafurika bacu bapfuye hashize imyaka wenda 200 ibi bintu barabikoraga abazungu bakabijyana i Burayi abazungu babikunda cyane mu mazu zabo madekoro barabikunda cyane gakondo ya Afurika noneho kiza ni byiza ko ibitabo abazungu bazanye ibitabo birimo njyewe ni ibitabo tugura tukajya tureberamo nawe ubwawe ntabwo ubizi nta n'umuntu byibuze w'umusaza mukuru mwabiganiyeho ni uko birebye mu bitabo by'abazungu oya njyewe nakubwiye nakoze imyaka 10 kugira ngo mbimenye nawe n'abasaza abantu kera barabinyereka inshuti za papa wanjye aha hari akameza rero akameza kabisa ka gakondo gasa neza karuta n'inzungu kabisa kana kameza nuko iyo dekoro yose ubonaho utwo tu ati mbese utwo ni kwereka ubuhanga bwacu twe banyafurika mbese mu mutwe wacu dufite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi tubonye fresh kabisa kuko urebye dekoro y'imbaho umuntu uzi kuyikora fresh gakondo ntabwo ashyira ibyuma fresh kabisa reka noneho tujye mu nzu turebe aya mapeti ibintu bya kuko njyewe ibintu by'imico biraha nabikunze kabisa ndi kwirebera ese tugeze mu nzu rero ahantu hari amagareri kabisa ya dansi amagareri ewane ibintu bitangaje birara ntabwo biba ariko ni ibintu by'imico ni inzu za kinyafurika so ibi byose rero n'ibihangano by'uyu musore witwa ilenge aha hantu bimeze biteye amagareri ni ukuvuga ngo iyi niyo plasi y'abana nakubwiye imvura ibaye nyinshi bari gukora noneho y'abana b'imyaka 10 izi ni abana b'imyaka 10 tugenda tubatoza kureba revu yabo aho bageze uri kubireba wenyine kuvuga ngo aza kugira nga mu myaka 15-18 aba ari gukora ati ibi ni abana babikoze b'imyaka 10 hano baba bari gutangira hano bakwaza kuhakorera imvura ibaye nyinshi yari hanze ni kubazanamo hano bagakorera hano yesi